kukuriya guheza abantu baciye bugufi ni ikintu nawe kimufasha ita ku mutima nagira ngo icyiza ni ikihe noneho ko tubona twebwe turi mu byiza rega padiri nuko mutabyumva mutatwumva abantu bari mu busambanyi barumva ari byiza abantu bari mu bwicanyi abantu barashaka inyungu zabo ni icyo cyiza nagira ngo mudutandukanyirize wenda la definition y'icyiza muri filozofi iragoye ariko mutwumvishe ko tumumva turi mu cyiza kandi akaba ari Imana nayo ishaka ko tuba mu kindi cyiza cyayo tuve mu kibi cyacu tujya mu cyiza cy'Imana ariko icyiza mvuga ha ni igihwanye n'ugushaka kwayo ibihwanye n'ugushaka kw'Imana ibihwanye n'amategeko yayo ibihwanye n'imigenzereze yayo reka mpere kuri ibyo waruvuze navugaga mu kiganiro uko nabivuze ndabyibuka navuze ko ubundi Imana yaturemye mu ishusho ryayo twebwe turangije tureme Imana mu ishusho ryacu nuko nari nabivuze aho niho isi igeze niho itugejeje Imana yaturemye mu ishusho ryayo kandi Imana n'urukundo ubwo niba yaraturemye mu ishusho ryayo nuko yaturemye yaturemanye urukundo kugira ngo tuba ari rwo twogeza hose yaturemye mu ishusho ryayo uko Imana uretse no kuba urukundo Imana ni n'ubuhanga ni n'umuhanga iyo niyo Mana dusenga kandi urukundo rukaba rutagira imbibi njya mvuga rero ngo twayiremye mu ishusho ryacu kubera ko Imana abantu bamaze kugerageza kuyimura mu byicaro byayo bicajemo ibindi bintu bisa nk'Imana bimwe twita utumana bimwe twita ibigirwamana buryo iyo wimuye Imana mu cyicaro cyayo hasigaramo ubusa kandi ubwo busa buri gihe ushakisha icyo wakwicazamo kuko mu mwanya wayo nyine ni wayo burya rero iyo wicaza ikindi kintu cyangwa undi muntu mu mwanya w'Imana ababaye ikigirwamana ikigirwamana ni Imana itariyo imwe bibiliya yita Behali cyangwa n'andi mazina menshi impamvu ibyo rero nabivugaga ni ukubera bwa bwigomeke Bikira Mariya yatubwiye bw'iyi si harimo n'uko gushaka kwigiza y'Imana buryo icyaha gikomeye muntu ndetse ndakeka ni kuva mu busitani bwa Edeni muntu yashatse kwigira Imana yashatse gusimbura kuyisimbura cyangwa se kuyisuzugura l'orgueil ni icyaha gikomeye cyane kandi kirembeje isi urugueil ndumva rubwibone mu kinyarwanda ubwo bwibone bwa muntu rero bwatumye akeka ko ari we wabaye Imana kandi ntibishoboka nuko yishyira mu mwanya wayo ni ukuvuga ngo we yiremera Imana itari ukuri burya rero ni ibintu bibi cyane ni nabyo ubu sosiyete yacu yigisha ngo ntidukeneye Imana Imana ntikavugwe mu bintu abantu benshi bateraniyemo Imana nta kintu tukiyikeneyeho twarayirenze ibyo byari imitekerereze ya kera ariko reka ibyo ni ubwibone bwa muntu aho Imana yakicaye muntu yahicaje ubwibone bwe burya nabyo nuko ni ikigirwa Imana gikomeye ubwo bwibone rero ubwigiza y'Imana ni nabwo bugenda butera izindi ngaruka nyinshi cyane niba Imana yaraduhaye amategeko yayo umuntu akumva ayo mategeko atari ngombwa ahubwo yagendera ku mategeko ye niba Imana yararemye iyi si yacu ikayiha uburyo ikora n'imikorere yayo umuntu agashaka kubihindura akenshi nibyo bitugiraho ingaruka umuntu yahawe ububasha ubwo ni mu gitabo cy'itangiriro cyo kugenga iby'isi ngo abiteze imbere birusheho gusa neza ariko ntabwo yahawe ububasha bwo kubikuraho cyangwa gukuraho amategeko Imana yashyizeho ni muri urwo rwego rero
mu gushaka kuvuga ngo Imana ntikiriho Imana niki ngaho umuntu yiyicaje ku ntebe y'ikigirwamana. Ibi rero bigira ingaruka nyinshi cyane, ingaruka zigaragara muri bya byaha. Hari byaha birindwi twita ibyaha bijyana ku rupfu, hari byaha bikomeye tujya tuvuga nko kwifuza iby'abandi. Iyo umuntu atakigira amategeko amugenga iteka ryose kugira ngo yumve akomeye, ashaka gutunga ibye agatunga n'iby'abandi, icyo gihe rero abarenze ku itegeko ry'Imana, abagiye mu makosa akomeye cyane, kuko uwabyambuye aba mwambuye ubuzima, kandi Imana nawe yarabimuhaye ngo bimutunge. Kuri iyo ngeso mbi cyangwa se icyo cyaha cy'ubwibone gituruka kure cyane, hashamikiraho n'ibindi byinshi nk'inda nini, ya yindi rugamba yajya avuga ngo tuyimamayira. Iyo nda nini igatuma umuntu, wowe Jean Pierre, jyewe nshobora kukwambura ubuzima bwawe kugira ngo ibyari bigutunze mbishyire mu gifu cyane. Rugamba ati inda nini muyimamayira, kuko urumva ni nta mategeko ikigira, nta cyubahiro cya muntu ikireba, ahubwo ikishaka ni ugukurura yishyira, ni ugukurura kugira ngo igifu cyuzure. Urumva uko, urumva aho tuba twageze. Ni kuri cya cyaha hashamikiyeho n'ibindi byaha byinshi cyane. Kuri cya cyaha hashamikiraho n'irari. Burya bajya bavuga ngo yinda yuzuye, no munsi yinda naho haba hakeneye kugira icyo hakora. Ndavuga mu mvugo y'abantu bakuru, urabyumva. Niho rero haturuka irari. Burya ngo ugira irari kubera kuhaza. Ngo bashonje ntibagira irari. Ndavuga irari ry'umubiri cyane. Iyo wahaze, iyo wagiye mu byo kwinezeza, hazamo n'irari ry'umubiri. Burya rero naryo icyo gihe, kubera ko iryo naryo riza rikarenza urugero, rikazenguruka rikarengana rya tegeko ry'Imana ritubuza ubusambanyi, ritubuza kwifuza umugore wundi, ritubuza gusenya ingo z'abandi. Ubu niyo mpamvu ubona kubera icyo cyaha n'ingo zisenyuka n'imiryango isenyuka n'abana bicuruza, n'iki kubera rya tegeko twarenzeho, kubera ko tutacyumvira Imana. Ku cyaha cy'irari nanone hashamikiraho n'ikindi gikomeye, haza uburakari, hakaza ubusambo. Urumva ibyo byose bigenda bishamikiraho, ndetse hakaza n'ikindi gikomeye cy'ubunebwe. Ubunebwe bwo kuvuga ngo jyewe nzajya nkora ibinyoroheye, ibitanyoroheye nibiba ngombwa nzabyiba Jean Pierre, jyewe sinzigera nigora kuko mfite imbaraga, mfite n'ibizigira, nibiba ngombwa nzabyambura Jean Pierre ku ngufu. Mbese urumva kuri cya cyaha kimwe cy'ubwibone cyo kwigiza y'Imana hashamikiraho ibindi byaha byinshi cyane, maze ugasanga muntu arivuruguta muri ibyo byaha. Ahatari Imana rero, niho umunyarwanda yavuze ngo hatari ngo bitarimo Imana birumba ari imiteja. Ni kwa kundi nyine uzasanga ubuzima bwacu nabwo kubera ko buzengurutswe n'ibyo byaha, ndetse na ya mizi yabyo narondoye, iruhande rwacu hanuka hanuka urupfu. Nangiye kuvuga ngo hahumura urupfu, urupfu ntiruhumura, rurakanyagwa, ruranuka. Hanuka urupfu ni ukuvuga ngo nta buzima buhari, kuko hari ubwambuzi, kuko hari ubusambo, kuko hari irari, hari uburakari, hari ubunebwe. Kandi ubundi aho hagombye kuba hicaye Imana n'amategeko yayo, ari itubwira ngo urajya ukunda mugenzi wawe nkawe ubwawe, ikatubwira iti ntuzibe, ntuzabeshye, ntuzasambane, urajye wubaha ababyeyi bawe, n'ibindi n'ibindi bitugira abantu basa n'Imana. Ngira ngo urabyumva ko ibi bintu ari ibintu bikomeye. Uwimuye Imana mu cyicaro cye byanze bikunze ahimika icyaha. Ubundi icyaha ni iki se?
kucyaha ari ukuba mu bintu bitarimo Imana. Umuntu akora icyaha yitandukanye n'Imana abizi neza kandi abishaka. Urumva rero iyo tugiye muri iyo si y'ibyo byaha twivurugutamo, ntitureke Imana ngo ibe rwagati muri twe, birangira n'ubundi tugiye mu rupfu. Ngaho cyari kibabaje Bikira Mariya atubona twivuguta muri ibyo byose.